ku muryango w'urusengero mbonye abageni amakupure agera nko muri 20 y'abageni, abasore n'inkumi, numva ijwi riravuze ngo ndabishohoje, ati wi iryo ni iyerekwa. ariko uvuze uti mbonye umudiyakoni hariya wagiye mu bapfumu akenyera bitudu, ntimukarebe. iyo uvuze uti muri iriya korari mbonyemo umuntu rimwe na rimwe bagasangana umukireti, mbonye Imana inyereka afite wenda icupa rya mitsingi, iti ntimukarebe. ariko uvuze uti mbonye, iyo bakujyanye mu gikari, iti mbonye marayika amanukanye ikarito ya pome, arangije azinyanyagiza mu iteraniro, numva ijwi riravuze ngo Imana ivuye indwara z'abantu bose baraho. barakubwira ati iryo rivuga iryo ni iyerekwa. bene data, abapfumu bagira ahantu bahurira n'abakurambere. abapfumu batunze ibikoresho gakondo, ibicuma, inzuzi. nta mupfumu buri gicuma, ariko birantangaza iyo umukristo usanga nta Bibiliya agira, nta gitabo cy'indirimbo. bene data, koko umupfumu akurushe intwaro gakondo. umucuraguzi aba yibitseho ibikoresho yifashisha mu kazi ke. ariko koko ubu uri umukristo usanga ugira ibikoresho, ubasha guteka inyama, umukozi ukamuhereza dodo, ariko weho n'abana bawe n'umugabo wawe mukarya inyama. kandi wajya mu masengesho ugakenera ko bakubwira imigisha. yihe migisha barakubwira kuri igisambo? uwo mukozi wese wo muntu nkawe, ayo mergo ufite we ntakeneye ako kanyama. niko ye bene data, shuti z'umusaraba, kujya mu ijuru ntagara gupfa kuryinjiramo. Imana iguhaye umukozi. muraho yemwe, umwami Yesu nashimwe cyane. ndabasuje bene data hirya no hino kuri iyi si, abakunzi ba Kristo Yesu, inshuti z'umusaraba. muraho, ni Riziki mbahaye intashyo. kubw'ibyo hari akabazo kabayeho, hari ibibwiriza nashyize hano kuri iyi channel ya Riziki Chantal, naje gusanga harabayemo ikibazo bitari kuboneka, bitagaragara. ku bantu babibonye bari kubinsaba. bene data, kubw'ibyo bibaye ngombwa ko mbisubiramo, nabyo ababishaka bakongera bakabibona. kubw'ibyo rero tugiye gukomezanya n'ibyo bibwiriza. ikibwiriza numva ngiye kubabwira ni kimwe kivuga ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa, tuba turabigisha ababandi. ariko mbere yuko tukiganiraho, tugiye kubanza gusenga, dushima Imana, tubiragiza Imana ko bazabyumva bose ngo bizabagirire umumaro. uri Imana yo kwizerwa, uri Alpha, uri Omega, itangiriro n'iherezo, uri Adonai, uri Uwiteka niryo zina ryawe, mwami utetse ijabiro wo guhimbazwa n'ibyaremwe byose. mbere ya byose ndagushimiye uwambaye kubora no gupfa. Riziki umwana wawe, mwami Uwiteka, ni kagasambi ukamwe, mwami Imana wemera kukandagiraho, ugaragara nk'umunyorogoto mu maso yawe Uwiteka. ntago ari imbere y'abantu, ariko uwera we waremye ubutaka uganika ikirere. urabizi ko ndi umunyorogoto mu maso yawe. nta nicyo mvuze, nta nicyo nabwira abantu, ariko iyo nakugiriyeho umugisha ukabyemera, njya nemera kuba igikoresho ugabona aho ukandagira. none niba ngutonnyeho mwami Uwiteka ukabishima, unyemerere ntaba ari njye, izina ryawe ryonyine gusa rihabwa icyubahiro. ndakwinginze aka kanya unyemerera uhagarika imiyaga n'imiraba, cyaho imigambi ya Satani kuri ubu butumwa bugiye gutambuka, kugira ngo bugirire benshi umumaro, abazabwumva bizagira icyo bamarira mu mitima. urakoze Kristo Yesu ko hari icyo ugiye kurema mu mitima ya benshi. ndagushimiye kuri kumwe natwe, ni mu izina rya Kristo Yesu, amen. muraho yemwe. ndagarutse ku murongo mbagezaho ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice 5 ku murongo wa 12. haragira hati, kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu, kuko mumaze igihe kirekire mwiga, dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana. kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata,
aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye, kukunywa amata abataraca akenge mu by'ijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja. Ariko ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikibi n'icyiza. Amen. Muraho bene data nshuti z'umusaraba, iri jambo ni mu Baheburayo, nubwo batagaragaje wenda uwanditse Abaheburayo, uru rwandiko rw'Abaheburayo, abenshi dukeka ko ari Pawulo. Aravuze ngo kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu, ikigero cyanyu, imyaka mumaze, ni ukuri. Reba imyaka umaze waramenye ijambo Imana, ukamenya ibyo ikunda n'ibyo yanga. Ngo ni ukuri ukurikije igihe mumaze twigishwa. Muri abigisha b'abandi bene data, hari ibintu mutakagombye kuba mukibwirizwa, hari ibyaha mutakagombye kuba mushakirwamo. Na Satani ubwo avuga ati sindamushakira bitewe n'ikigero intera arimo, ntago yakagombye kuba ashakirwaho ibi byaha runaka. Ariko ikibazo, ijambo ryavuze ngo ubu murabo kongera kwigishwa bundi bushya ibya Pentekote, umuntu wese uri mu mwuka w'Imana uko yitwara. Umuntu wigishijwe, abigisha babaciye imbere ni benshi pe, abapasiteri, abashumba, abavuga butumwa, abahanuzi. Imfashanyigisho zirahari. Yewe n'Imana nabwiye mbona Imana ihagurutsa n'abana batoya ikabakoresha, igakoresha abamugaye bakayivugira, impumyi zikavuga batareba, abakambakamba narabibonye mu nsengero, Imana ikabatuma bakavuga. Ukurikije igihe tumaze twigishwa, hari ibintu tutakagombye kwigishwa bene data. Kwambara uko umupantekote yambara. Kera habayeho umuntu wahuraga n'umurokore nubwo yaba ari umusore ukamwibwira, yambara itisi, yambaye yikwije. None ubu ibyo bita ngo ni deshire, amapatara acitse mu mavi, yacagaguritse, bakase mu nganda. Bene data, we niwumva n'iryo zina ngo ni deshire, ibideshe. Umuntu uri mu mwuka wera yambara ibideshe. Ibideshe ko ari ibintu by'imyanda. Koko imyaka umaze mu gakiza, ubu tubare ko ari ibigezweho. Impanda ivuze n'imbere y'Imana wayibwira ko bigezweho. Wazamukana pocket, umukandara uri mu mabuno sentire, suveto iri hejuru. Ukurikije igihe umaze wigishwa, uri umusore wakagombye kubwirizwa kwambara inyogosho ngizo. Reka data, ubwanwa reka data, ngaza ruhaya, imiheto y'ubwanwa ngo namazero fote n'ibindi byinshi. Abatereka ubwanwa wagira ngo ni basumayeri. Hari ibintu mutakagombye kongera kwigishwa. Ukubonye akabona uri umugenzi ujya mu ijuru, ntagushakiremo iby'isi. Uri umukobwa reka data ugasanga urambara ijipo wimonyamonya, umwenda utagukwira. Hari imyenda batakagombye kukwigisha wa mugore we. Iyi myenda igukwiye nk'umubyeyi, urasanga uratwite ngaka kamariniyeri kanitse amaguru uti twebwe idini ryacu. Yemwe ayo madini muvuga, aho ndimugira ngo ku munsi w'urubanza Imana izakubaza ngo wasengeraga muri he dini. Ahubwo izakubaza inyigisho wumvishe, icyo zakumariye, zigutera kugenda wambaye ubusa. Mwene data, ukagenda wanitse inda, nizo nyigisho koko ngo idini rirabyemera. Uri umugore ukambara kora, uri umukobwa kora, iforomo ukunda uteye. Ngo mu Kinyarwanda bisobanura amahirwe ya nyuma. Abagenzi bajya mu ijuru dushakira mu mahirwe ya nyuma mu myenda, ko tutagira amahirwe ya nyuma, tugira amahirwe ahoraho. Kristo Yesu yatubereye amahirwe. Nta mpamvu imwe yo kwambara ubusa ngo barebe mu ntege ngo ni mu mahirwe ya nyuma. Ngo uri kurobesha abagabo ugasanga wambaye ubusa, ikibero cyose kiri hanze. Ukurikije igihe tumaze, ntago twakagombye gushakirwa. Ni ukuri mu bufana sanga umuntu w'umugabo, reka data ubusa ko corona yaciye agakungu disi. Ubu ndi mwagatekereje ku by'imipira, harimo abagabo bataryamaga, reka data umupira
Ye baba we, ko korona ibashije kubibyikije ibyo bikombe by'isi muri iyi minsi ko ibaye ibishyize hasi, imipira yose no mu bihugu ikabibicecekesheje. Bakristo bene data, ko mutayireba ntimuri bazima? Hari icyo mubaye? None se kuba utari kureba uhombye iki nk'umugenzi ujya mu ijuru? Bene data, murebe ibyo korona yikije. Bene data, yarafunze umupira ariko abasenga turi gusenga, abubaha Imana turacyayubaha. Koko ntimwarebye mukareba ikiruta ikindi kuri iyi si bigufitiye umumaro? Ko wiyamiriye cyane kuri sitade, ubu iyi saha abakinnyi b'umupira amakipe ari kubashaka ngo byibuze abafana bacu tubagejejeho amakuru gutya mukomere mugire ute? Mushake ubwami bw'Imana, ibibafitiye umumaro, mushake ikiruta ikindi. Ukurikije igihe tumaze, hari ibintu tutakagombye kwirirwa tujyamo bidafite umumaro, bitadufitiye umumaro. Ibyo bintu tukabishyira ku ruhande, twikomereze. Twahindutse abo kuramizwa amata. Turi mu gihe hari inyigisho z'amata ari nazo zigwiriye. Hari amagambo nagiye numva nko muri Bibiliya benshi bifashisha, byo kuvuga ati kuruwe kiza urugi rukinguye imbere yawe ntawe ubasha kurukinga. Abantu bose bagakoma amashyi ati ntawagukingirana, Imana iragukinguriye ubucuruzi, ugiye gutunga amamiliyoni, iragukinguriye amamodoka, irakinguye. Nidakingura urayiregaye, nudatunga ayo mamodoka Imana uzayitwara iki? Itondera inyigisho z'iyi misi z'ibihe by'imperuka. Pawulo aricyo yabivuze habwira ba Timoteyo, aravuga ngo mu misi y'imperuka hazaza ibihe birushya, abantu bazaba bikunda bakunda imiya. Niba ari ikintu gikunzwe n'ifaranga, Imana yigeze kumbwira ngo mwitorero harimo ibigirwamana bibiri. Icya mbere cyitwa ifaranga, ngo abakomeye n'aboroheje bari kurambara hasi bakariramya, ngo ifaranga ribujije benshi ijuru. Irambwira ngo ikigirwamana cya kabiri cyitwa cyubahiro, kigiye gutuma abantu benshi barimbuka bamanuke muri rwa rwobo banze kwihana kubera ibyo bigirwamana. Kandi koko n'iyi minsi ndi kumva byinshi kubyerekeranye n'ifaranga. Mushatse mushaka ubwami bw'Imana kuko ntaho buhuriye n'amafaranga. Ubwami bw'Imana nimwe bubwitiranye n'amafaranga. Ntago Yesu yamennye amaraso ku mpamvu yo kugira ngo haboneke amafaranga. Iyo aba ari amafaranga Yesu yapfiriye, ibibabi birahari by'inturusu n'ibindi, Yesu yakagombye kurema amafaranga mu ijuru. Ntago yari kujya ku musaraba, yari gukubitwa ziriya nkoni. Yesu yari kwemera kugerana mu mashyamba ngo amafuzi ingano. Mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, kwirinda ibyaha. Icyo kirabafasha bene data. Muve mu butinganyi, ubusezereho. Ibyo kubona umugabo ukifuza kuryamana nawe, umugore akifuza kuryamana n'undi mugore mugenzi we, ayo mahano, kwifuza kuryamana n'inyamaswa, ukaba imbata y'ikibi, uhunge. Muve mu burozi mwabarozi mwe, abatera inzuzi mubireke. Ukurikije igihe mumaze mwigishwa. Banyarwanda twarize, bakongomani, batanzaniya, banyafurika, barundi, mwarize mweretswe ko byose ari ubusa. Muribuka 94 twarize tureke no muri Bibiliya. Muribuka abantu bahunga, reka nivugira ibyo nabonye iwacu. Muribuka Igisenyi, Ruhengeri, muribuka 97-98 iby'abacengezi. Muribuka amasasa avugira hejuru, uri muri biro ntamenye uko yayitaye, umucuruza akata kesa akiruka. Ntawahunganya amafaranga ngo yirukangana igisanduku, no bigendanaga babibukaga babitaye mu nzira. Bene data, yemwe abatindikiriye ibyo kurya, ukurikije igihe tumaze, tuba turabigisha abandi. Twabonye byinshi, abantu bapfa mu nzira, bapfa nk'inyamaswa, abantu bagenda imirambo, bamwe bagwa mu migezi. Muracyabyibuka? Ukurikije igihe tumaze twigishwa, tuba turabigisha abandi. Twabonye uburyo abantu bari gupfa nk'ibimonyo, amasura ntabatabare. Urusasi iyo rwazaga narabibonye 98. Ntago rwarebaga ngo dore umukobwa mwiza ngo rumukatire, rukatira amataye, rukatira agashinya k'umukara, imisaya ngo irambuye, ngo isasu ritinya abasore bafite ibizigira majeya, rwagucagamo rukarambika hasi. Bene data,
twigishijwe na byinshi uretse na Bibiliya. Isi yaratwigishije, twarize, turabigisha abandi. Abantu bikoraga ibishyimbo bagera mu nzira bakabimena, imyenda bapakiye amavarisi bakayata mu nzira n'ibikapu bisanzwe, n'abayishyize mu mifuko imyenda yose bagatwika. Bibuka bageze za Kongo, abandi bajya za Tanzania, ariko Kongo kuko nayivugaho kuko niho navuga nabonye numvisha amakuru ya benshi bahungiye muri Kongo. Bene data, abandi bagiye za Amerika n'i Burayi, nditwa ngo bahunze urupfu, ariko ururanga rurahabasanga. Inkota bageraho yitwa urupfu. Bene data, ariko ikintu nakuboneye, hari abakristo bahunze neza, barahunganya imirimo, baritanze, barafashije abakene, baributsa abanyamubabaro, barubatse isengero. Hari abapasiteri bazima bahunze neza, barakoze umurimo w'Imana, barashumbye intama z'Uwiteka, harimo abashumba babashaga gusura abakristo, bagasura imfubyi, bakamenya abanyamubabaro, bagakora umurimo w'Imana nta zindi nyungu z'isi bategereje. Abo ngabo aho bageze hose Imana yazirikanaga imirimo bakoze, bakayibona, Imana ikabiyereka. Ariko hari n'abahunganye ibyaha itindikiriro byabateraga kubona akaga kaje bagahiga ati nunkizi rya none si ibyo nzakora, kuko ahize kuko ntacyo afite. Uhiga ahubwo usenga ubwira Imana atibuka, ibuka imirimo nakoze. Muririmbyi muri iyi minsi ufite icyo wakwibutsa? Warasambaniye muri korali, unyweramo imitsingi, akaga kakujeho, wakwibutsa iki? Tureke izi nyigisho z'abana z'amata zivuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro none aha ndahagurutse. Bene data, hari abantu bakwemeza ibitangaza, Imana irahagurutse ngo urayibonye, ngo akiri igitangaza, ngo akiri inzu yawe. Yewe bene data, ari ufite inzu, ari n'ukodesha, mwese murara mu mazu. Yaba iyawe, yaba itayawe, kuki Imana iguha ubushobozi bwo kwishyura inzu? Ujye uyishima mu makuba n'ibyago, ujye uhimbaza izina ry'Uwiteka umuremyi wawe. Ibyo ntibigutere gucika intege ngo ubure gukorera Imana ngo ntiyaguhaye ama etaje cyangwa amamodoka. Tuvugira Imana nta nzu ngira, nta niyoga ngira kuri iyi si, ariko mpamya umuremyi wanjye kugeza kugupfa. Ntago nkorera Imana ngo izagira ibindi binima, ndaharanira ubwami bw'Imana. N'ukuri bene data, nshuti z'umusaraba, kandi ari benshi dufatanyije urugendo hirya no hino ku isi. Muri Amerika ari inshuti z'umusaraba, hari abatarakanzwe na Amerika ngo bagerayo biyandarike. Umwana w'intama arabahamiriza, ariko mukomeze ibyo kwizera, mukomeze icyo mwafashe rimwe gusa. Ariko hari n'abagezeyo bata umusaraba, barekura ibyo bamenye. Abagore bahita batandukana n'abagabo, baravuye na hari abakristo, hari abavuye muri Amerika bagera mu yindi migabane. Nubwo waba uri umuzungu, aho wagiye hose ugata ibyo kwizerwa. Imana ntitinya uruhu, Imana ntitinya icyubahiro ufite. Imana icyo nta n'umuntu itinya, ahubwo umuntu yikoraho ku mutima n'umuntu ukiranuka akanga ikibi. Nuko ibyo birangiye, nabonye aho abantu bahiga, kabona abagore kubise, akiyemeza ibyo adashoboye kubera iki ntago agishoboye, ntacyo yakoze, ko kimufata akiyemeza ntashobore guhumeka, ariko cyarekura ati nunkizi rya none sibyo nzagukorera. Mwabagore mwe murakibuka ibyo mwabwiraga Imana? Yemwe bantu muri gacaca y'Abanyarwanda, niko ye iyo bavugaga izina risa n'iryawe, ati twabonye Varisiti, nubwo wabaga uri padiri witwa Varisiti cyangwa umushumba, ntago umutima wakukiraga hejuru uti karabaye. bavuze Varisiti, ukavuga uti imanga, uvuga uti birandangiranye muri gacaca y'Abanyarwanda. Nshuti z'umusaraba, ukurikije igihe tumaze twigishwa, hari byinshi byatwigishije muri iyi si, tuba turabigisha abandi. Byakaguteye kwirinda niba gacaca ubwayo kiriya kikwereke bantu b'Imana hirya no hino ku isi. Niba wacu harabaye gacaca, hari igihe hazaba gacaca mu rwego rw'isi, isi yose, n'abami n'ibikomangoma bagacibwa imanza. Yemwe bapadiri muzaba muri he n'abasenyeri, abapapa, ababikira, abashumba, abapasiteri, yemwe bavuga butumwa, abahanuzi,
umunsi Imana yaje bizagenda bite? Mufite icyo muzagaragaza? Tangira ubitekerezeho, utegure ejo hazaza. Umunsi Imana izaba yagaragaje intebe y'imanza yamanutse nk'uko Bibiliya ibivuga. Nuko havuga ngo twahindutse abo kuramizwa amata, kwishakira inyigisho. Urabwiriza abantu bamwe bakavuga ngo wabakomerekeje. Umuhanuzi yahanura iby'ukuri ngo yakomerekeje abantu, ariko ibi bikomere, ibyo bikomere bene data nuko mutarahura n'ibibakomeretse. Mushatse mwikure mu mwuka wo kwigira nk'abana bato, ahubwo mwumve ko mukwiriye gukura. Umuntu nakubwiza ikintu ukabona ari cyo, ushaka uburyo w'icyo kintu wagishyira mu murongo. Wizana ibintu ngo warakomeretse, niba warakomeretse uzomorwa n'Uwiteka, ariko nubivuga wigana abandi mu kigare, humura iminsi irahari nabwo izakwereka ko ukwiriye gutandukanya amagambo. Twikomereze. Ijambo ryavuze ngo ahangaha ngunywa amata bataraca kenge, abakiri bebe atakaza inkonda. Unywa amata abataraca kenge, abakeneye guhanurirwa imigisha gusa kandi ntibakore ku bibembe afite. Unywa amata abakeneye inyigisho zimuhumuriza, ngizimwereke ko ari mubi. Sanga umugore agira amanyanga, ubwira n'aba bakozi bo mu rugo nta kiza bakubonaho. Ubasha guteka inyama, umukozi ukamuhereza dodo, ariko weho n'abana bawe n'umugabo wawe mukarya inyama, kandi wajya mu masengesho ugakenera ko bakubwira imigisha. Yihe migisha barakubwira kuri igisambo? Uwo mukozi wese umuntu nkawe, ayo mergo ufite we ntakeneye ako kanyama. Niko ye bene data shuti z'umusaraba, kujya mu ijuru ntagaru gupfa kuryinjiramo. Imana iguhaye umukozi, ukagira inkono y'umukozi. Nani Kigali njya mbibona abakagira abapangirwa ibijumba n'ibishyimbo, umwumbati n'ibishyimbo bihoraho, cyangwa se kawunga ihoraho, cyangwa se umuceri uhoraho. Ibindi biryo byose umukozi atakwihumuriza, urajya mu ijuru ryande. Niba Satana kuzirikiye ku nkono y'ibiryo, uzinjira mu ijuru ryande. Twikomereze. Hari nangiye nigeze kubabara, umukobwa w'umukozi yabaye ahantu hamara imyaka, aza kugira amahirwe yo kubona ubukwe, kuko yari imfubyi ya buri atagiraho kuba abimenyesheje bashebuja, bahita bamwirukana ngo ubukwe butazabakosoma bukakora ku mafaranga yabo. Kandi uwo nawe ukamusangana Bibiliya ngo ni umukristo, ngo arajya mu ijuru. Niba umwana w'imfubyi Imana yaguhaye wanakubereye umuja, kubera umugaragu, akagutekera akakumesera, ukamwirukanira ako kantu, urambwira ngo umugisha uzabona ku Mana uzaba uturutse he? Bene data ni byinshi navuga, ariko reka tubiganire ukurikije igihe tumaze. Turabigisha abandi pe, abandi bakatuvomyeho. Uko mwifuza ineza y'Imana niko ababakorera bamwe. Ndikubwira abagira abakozi nabo bifuza kugirirwa neza namwe, ni ukuri. Kandi n'abakozi nabo ndavuga wenda ukagira ngo ababakoresha bo nibo babi gusa. Hari n'abakozi babi. Niba uri umukozi nyokobuja adahari ugacunganwa n'ijisho, ugakorera ijisho, nta bugingo wabona. Kandi bw'Imana si ubw'amagambo. Udashya umuceri urawibye, urakora muri butike ucunze ikintu runaka, mwiduka uribye wibye sobuja. Bwami bw'Imana si ubw'amagambo, ni ukuri. Intwarane zibugishamo imbaraga, naho sobuja yakubera mubi cyangwa umukoresha wawe bosi wawe, ariko usabwa kumwerera imbuto, ukamugaragariza ko amenye Kristo mu mafaranga, akabona kuri inyangamugayo Imana yo mu ijuru, ugacana itabaza aho hantu uri, bizatuma ibikwitura ubugingo buhoraho, yanakugirira neza. Ariko nukoranwa no kwiba, ntago ubwami bw'Imana bama abajura. Hari n'abagore basambana nabo bakoresha, asambanye n'umuzamu, akaryamana n'umukozi wo mu rugo. Yewe mugore uhangara ukagenza gutyo, nukuri inkota y'Uwiteka ntizabura kukumanukira, ibyago n'amakuba bizakuzaho. Ntago Imana izemera kutaha mu mahoro mu gihe cyo gupfa kwawe. Abeshi muzapfana umubabaro, kuko mwakoze ibintu byitwa amahano. Uri umuzamu uhangaye igisasiro cya shobuja, uri umukozi wo mu rugo uhangaye nyokobuja, Imana izakwitura iki? Uretse umuruho kuzapfira mu miruho n'imibabaro y'isi. Hunga icyaha kuko kitazana umugisha, icyaha kizana umuvumo, icyaha kikurura urupfu. Nyokobuja nashaka bari mwiza te,
aho kuvuga ngo ndagenda ndabaho gute. Na Yosefu yemeye kujya muri gereza, yemera guhomba kuba umushefu wo kwa Potifari. Bakristo bene data, akazi wasambaniyemo uri kururira ubutindi, uri kurura ubukene. Twikomereze. Ijambo ryavuze ngo ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bamaze kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza. Biragatsindwa kuba uri umugabo. Bagabo bene data, imyaka ufite utazi indyo n'imoso, utazi ikibi ngo umenye ngo iki ni kibi ngo iki ni cyiza, ukabyitiranya, ukayoberwa umugore wawe, ukamwitiranya na maraya, ukayoberwa umugore wawe ukatananirwa kumutandukanya n'umukozi wari wese, ugapfa kwahuranya utazi ikibi n'ikiza. Imana ikaguha ubushobozi ariko ntumenye kubukoresha neza, ahubwo bukagukoresha. Ugasanga ufite amafaranga arakuyobora kujya kwivuruguta mu mucanga. Kubw'ubutunzi Imana yaguhaye kuko wari ugahaga, ukumva ntago bihagije, ntusinzire ngo urashaka kujya mu mucanga, ngo urashaka kujya muri pisine kwidumbura uri umukecuru. Heba imyaka yawe ngo urashaka kwidumbaguza ku mazi ku musenyi. Bene data, kurikije igihe umaze hari ibintu utakagombye gukora. Iyo mvuze ku mucanga bamwe barababara ngo bashaka gusohoka. Ngaho ni musohoke, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo mugume mu murwa abariho muntegerereza. Uzarebe umukobwa wakunze akabyiniro cyane, rusoza aguye hasi, bamwe bakavamo indaya zo hejuru. Yemwe bene data, mushaka ubwami bw'Imana ukurikije igihe umaze mu Pentecote, iwawe wakagombye kuhagira icyumba cy'amasengesho. Ubwo bamwe isengero zakinzwe zitanarafungurwa kuri benshi, mwakagombye kuba iwawe umuryango wawe ufite aho uteranira mu ihema ryawe. Naho yaba ari chambrette wakagombye kugira uko ubigenza, ariko kagira aho uhurira niyera. Ukurikije igihe umaze bene data, abapfumu bagira ahantu bahurira n'abakurambere. Abapfumu batunze ibikoresho gakondo, ibicuma, inzuzi. Nta mupfumu buri gicuma, ariko birantangaza iyo umukristo usanga nta Bibiliya agira, nta gitabo cy'indirimbo. Bene data, koko umupfumu kurushe intwaro gakondo. Mucuraguzi aba yibitseho ibikoresho yifashisha mu kazi ke. Ariko koko uburi umukristo usanga ugira ibikoresho bigezweho mu nzu, nta gitabo cy'indirimbo. Nkawe habo mu gice cy'amajaruguru n'abavuga ngo uraja hehe, uraja base, uraja hehe. Nta cyumba ntaho guhamagarira Imana iwawe. N'ababifite nabo hari igihe icyumweru kirangira atageze mu cyumba cy'amasenga, abifite nk'umurimbo, ari icyitiriro. Kurikije igihe tumaze twigishwa, tuba turabigisha abandi. Bene data, Imana igukeneye kuba umwigisha mu mvugo yawe, no gutaba umuvuga butumwa, mu myambarire, mu migendere, mu kazi ukora. Ubu ngubu noneho bamwe batangiye gufungura utubari, bari gucuruza inzoga kandi ari abarokore. None imyaka wamaze wigishwa yakumariye iki? Yakumariye iki niba uri kwitiranya Red Bull, kayitiranya na Fanta, kayitiranya n'icyayi cya Mukaru? Niba uri kwitiranya ibisindisha, ukaba utunze uri umupantekote, utunze igikarito cya Prudence mu rugo iwawe, uretse kubeshya, wigishijwe iki? Ni impanda ivuze wazamuka n'izo Prudence utindikiriye? Tubwizanye ukuri, uri umusore, uri abantu ba muri ghetto niho habitse Prudence, ngira ngo n'amabare n'amazu y'utubyiniro ntago abitsa ngizo, ubitsa aho ubitse byinshi. Ubu wigishijwe iki? Impanda ivuze wajya hehe? Twikomereze nshuti z'umusaraba, nababwira byinshi, ariko tubanze twibaze ku iherezo ry'ubuzima. Bakristo bene data, mujya muzirikana ko hazabaho kurimbuka kw'abanyabyaha, hazabaho umuriro utazima. Naka kanya impanda yavuga, abo kurimbuka bakarimbuka, kandi ntago bazarimbuzwa ngo bapfa ko kanya birangire. Hazabaho umuriro utazima. Niba utazima, n'abantu bazababazwa iteka ryose mu buryo butazima, butaziguye, umubabaro uhoraho. Ndakugira inama yo guhunga urupfu rwa kabiri, yo guhunga uriya mubabaro, yo guhunga kariya kaga, ugashaka ubwami bw'Imana bikigushobokera. Haba mu bucuruzi, mu kazi ka leta ukora, irinde kurya ruswa, irinde kwiba, irinde gukora dosiye z'ibinyoma. Waba muri banke ubeshya amafaranga ngo ari cyo yakoze ntacyo atakoze, uri umukristo. Nukuri iyo dosiye wayikora shebuja kandi ntanahombe, ariko ni hahandi kakantu wiyibiye uzakabazwa.
murakoze. Twaganiraga bisanzwe, nakubwiye ngo Imana irashaka ko mukura mukagira ku kindi gihagararo, ariko ikwereka ko abantu kurikije igihe tumaze tukiri abana. Nabonye n'abahanuzi benshi ngo dukwiriye kongera kwigishwa bundi bushya. Abenshi ntibakicyumvira Imana, bari kumvira abantu. Izirikana uwaguhaye umwuka wera, ninde wabigizemo uruhare? Muhanuzi, kugira ngo ubatizwemo. Hari Yorodani itanga umwuka wera. Niba ari igikorwa Imana yikoreye, wakumviye umwuka ukera kumvira riziki, cyangwa se abandi bantu bose abana b'abantu, wagendeye ku ijambo ry'Imana rikagufasha ukera kuyoborwa n'abana b'abantu. Mureke turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 30 umurongo w'10. Intego y'iri jambo iravuga ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa, tuba turabigisha abandi. Ko twigishijwe na byinshi, isi yaratwigishije, mu nzu y'Imana twarize. Reka twumve nk'abantu b'abakozi b'Imana icyo uyu muhanuzi abavugaho. Hano haravuga ngo ku murongo w'10, Yesaya 30 umurongo w'10, ngo babwira abamenya bati ntimukarebe, bakabwira n'abahanuzi bati ntimukaduhanurire iby'ukuri, ahubwo mujye mutubwiriza ibyoroheje, muhanura ibinyoma, muve mu nzira muteshuke, mutume uwera wa Isiraheli atuvamo rwose. Amen. Ubu ni ubuhanuzi bwa Yesaya byanditse muri Bibiliya. Bakabwira abamenya bati ntimukarebe. Abamenya ni bande? Niba abantu bagiraga ihishurirwa mu rusengero. Mwibuke ikibwiriza nashyizeho kivuga ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera zitaramenagurika. Mu buhanuzi bwa Danieli, mbere abantu barerekwaga, nta teraniro ryatangiraga mu rusengero. Cyane cyane navuga nko muri Pentecote, rikarangira abantu bateretswe. Ntago byabyaga bipfa kubaho. Hano haga bafite iyerekwa. Ariko izo mpano ntumbaza aho zagiye, kandi idini riracyahari, abayobozi baryo baracyahari, ariko aberekwa ibyo byararangiye. Niyo uvuze ngo nabonye, hari ibyo mbonye, bakujyana mu bikari. Ubu ngubu wabonye iki? Wavuga uti muri kiriya gihande mbonye ku ntebe ya kabiri umugore watwaye umugabo w'abandi, iti ntimukarebe. Iyo yerekwa ntirikenewe. Dukeneye ibintu by'amata, twahindutse abo kuramizwa amata. Iyo uvuze ati muri iriya korari mbonyemo umuntu, rimwe na rimwe bagasangana umukireti, mbonye Imana inyereka afite wenda icupa rya mitsingi, iti ntimukarebe. Ariko uvuze uti mbonye, niba kujyanye mu gikari, iti mbonye marayika amanukanye ikarito ya pome, arangije azinyanyagiza mu iteraniro, numva ijwi riravuze ngo Imana ivuye indwara z'abantu bose baraho. Barakubwira ati iryo rivuga, iryo ni iyerekwa. Iyo uvuze ati mbonye ku muryango w'urusengero, mbonye abageni, amakupure agera nko muri 20 y'abageni, abasore n'inkumi, numva ijwi riravuze ngo ndabishohoje, ati iryo ni iyerekwa. Ariko uvuze uti mbonye umudiyakoni hariya wagiye mu bapfumu akenyera bitundu, ntimukarebe. Babwira bamenya bati ntimukarebe. Ni ukuvanga ikintu cyihishurirwa mu itorero, uwo mwuka warazimye. Hasigaye amayerekwa yo kuvuga ngo mbonye marayika atakaje udupapuro mu iteraniro, mbona tuguye ku bantu b'abasore n'abagabo n'abakobwa n'iki, mbese bakiri batoya. Numva ijwi ry'Imana riravuze ngo ntanze perime, ati iryo ni iyerekwa rya perime. Iyerekwa ridukura mu rwobo, iyerekwa ridukiza Satani, iryo ntirikibaho. Hasigaye iyerekwa ry'ibintu by'amazu n'amamodoka, amayerekwa y'amakwe, amayerekwa y'imigisha. Yewe ngira ngo no kuvuga ati ukabwira umugore ati mbonye Imana iguhaye umwana, iryo naryo ndirikicyemerwa, ati nta yerekwa ririmo, nta bana dukeneye. Bene data mube maso, witondera iby'iyi minsi n'ibihe. Nuko kurikije igihe tumaze twigishwa, tuba turabigisha abandi. Ubu n'abahanuzi by'abateye guceceka bihisha mu myobo, kuko niyo uvuze barakubwira turapfuye. Mbonye umushumba afite umuheha ku munwa n'agacuma, ijwi rimbwira ko rwose ari umujyama, barakuniga, barahita bandika urwandiko ruvuga yuko rwose waguye uri umuvangirwe bagutenge.
nyamara na kera niyo umuntu yavangirwaga baramusengeraga nta nubwo bamucaga, ariko iyi minsi ya none nivuge n'iby'ukuri baragutenga. Twikomereze ngo bakabwira n'abahanuzi bati ndimukaduhanurira ukuri, nta kuri dushaka, turashaka ibinyoma. Mbese ibintu by'ubwenge rwose uvuga nyine ushyizemo ubwenge. Ndaha hantu nabaha ubuhamya ndabugira bwinshi bwo mu murimo, ariko wenda nzabubahereza ikindi gihe. Byerekanye no kuvuga ngo uhanure ibyo abantu bashaka bakaguha amafaranga ndetse menshi, ariko kuko warashe ku ntego. Bene data nshuti z'umusaraba, ahangaha niho usasangana bavuga butumwa bigisha ndetse n'ibiterane bimwe bakitangisha. Mu gihe mbere habagaho ibiterane byihanisha abantu ibyaha, habagaho ibiterane byo kubakira abakecuru bashaje batagifite abana wenda babashizeho bapfa, habagaho ibiterane byo kutabara imfubyi, habagaho ibiterane byo guhembura itorero, ariko ibiterane byose ubu ni kashi. Korari yasohoye alubumu, inkunga ni amafaranga. Wagira ngo Yesu yatumye abigisha amafaranga, si ubwo Yesu yaza gutuma amafaranga byari kumera bite? Ku rwitwazo rwari rubonetse. Yemwe bakozi b'Imana, Yesu yaravuze ngo mujye mu mahanga yose, mu isi hose, abantu bazemera muzababatize, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye. Ntabwo yigeze atutuma amafaranga, adutumye imitima. Ni ukuri, ubonye amafaranga sava, utayabonye komeza umurimo, komeza imbere, kuko ari icyerekezo uri kujyamo. Twikomereze ngo bakabwira n'abahanuzi ngo mutubwirize ibyururutse imitima, muhanura ibinyoma, muvuge rwose byoroheje, muhanura ibinyoma, muteshuke, muve mu murongo w'Imana yabakizemo bahanuzi bavuga butumwa, muteshuke muve mu nzira. Turashaka kuwera wa Isiraheli atuvamo rwose. Ibi bintu byo kwirira umwana bakaba barabyeretswe ntitubishaka, wasoma ku gacupa bakabimenya. Turashaka ko atuvamo tukaba nk'abandi bose, tugasenga by'umuhango, ariko Imana itadukoreramo. Ibyo kurya bikomeye ni iby'abakuru bafite ubwenge bwo gutandukanya ikibi n'icyiza. Niba Imana yaraguhamagaye uguma uko wahamagawe kugira ngo ushobore gutandukanya ikibi n'icyiza. Turi mu gihe umuntu yikora ibintu ukabona ukayorwa niba ari umwana kandi ari mukuru, ariko ijambo ryambwiye ngo twahindutse abo kuramizwa amata, dukwiriye kongera kwigishwa bundi bushya. Mukurikirana agakiza ni iki? Imana iragushakaho iki mudiyakoni? Kuki wasengeye ubudiyakoni? Ntusengerwe uburirimbyi. Kuki uri umuririmbyi ukaba utari umuvugabutumwa? Zirikana impamvu Imana yakujyanye muri uwo mwanya, talenta yawe yake niba uri umunyamasengesho, kuko ejo imbere Imana izayikubaza ukagaragaza n'urwunguko. Ntabwo uzagaragaza yonyine gusa, uzagaragaza n'icyo yamaze ku isi. Kandi nta wundi uzayikubaza, si idini, si abayobozi b'amadini, ahubwo yaguhamagaye ikakuzana ku isi nta muntu igishije inama, iyo niyo izakubaza impano yagushyizemo. Uburyo uko ufite isura yawe ahanini utayisanga ku bantu bose, ni nako Imana yaguhaye ibyawe bitandukanye n'iby'abandi, wari ukwiriye kubibyaza umusaruro. Tugiye gusenga. Babwira bamenya bati ntimuka rebe abantu mwerekwaga iyo mpano, Imana izayibabaza. Ushatse mwasenga mukumvira umwuka, mukera gutinya abana b'abantu, mugakorera Imana kugeza ku gupfa. Hari indirimbo nakunze ivuga ngo ngende umukristo mu bintu byose kugeza ku gupfa. Mu gupfa rero yo yashatse kuvuga si malariya izakwica, ahubwo aho bibaye ngombwa ko unabuzira ubukristo bwawe wakwemera ugapfa. Ntabwo ari ukuvuga ngo urarwara corona ikwice ngo bugagejeje kugupfa. Ndi umukristo kugeza kugupfa, naho bakubaza iby'ibyiringiro byawe kubwo guhamya Kristo ukaba wapfa. Niba uri umuhanuzi ukahamya Kristo kugeza kugupfa, iyo ndirimbo irakomeye. Umuntu yiririmba ajye yibaza ngo mbese koko bambwiye gupfira Kristo nabyemera? Nusanga byashoboka ujye uyiririmba, ariko nubona ugifite ubwoba yagutuma ntutumike, iyo ndirimbo ujye utinya kuyiririmba. Twikomereze. Amen. Bene data ndabashimiye ko mwabashije kuntega amatwi. Reka twisengere. Mana ikomeye, Mana yo kwizerwa, Mana y'urukundo, urera kandi ugakiranuka muri byose. Tugushimiye ko uri Imana itureberera, uri Imana idukunda, dufatiye iry'iburyo aho twebwe tutashobora kureba.
dukurikije igihe tumaze twigishwa, ntabwo twagashakiwe mu busambanyi n'ubutinganyi cyangwa mu gukuramo amada, mu gusenya ingo zacu. Ntabwo twagashakiwe kujya mu bapfumu, mu businzi. Ariko mwami, iyi minsi ya none umukristo n'umupagani tugeze mu gihe nta tandukaniro ririmo, ku buryo abantu bose barasa, ntibabasa bose, ariko utugirire neza. Abumva ubu butumwa ubahe guhinduka, abumvira ijambo ubahe guhindura icyerekezo, bashaka ubwami bw'Imana. Urakoze kuri kumwe natwe, kandi n'abatarakumenya ubahe kukumenya, abahungu umujinya uzatera isi, irimbuka ry'abanyabyaha. Ni mu izina rya Kristo Yesu, amen.